kuba risa nk'aho ariko nubiga kumera. Ese nakubaza. Ikibazo ndagusubiza. Ushize ubwo mperuka hano. Nibwo nagawe na Franco n'ikishimo. Sinzi ikibazo kiri hagati yawe na Franco. So umugabo uje hano uje kumbaza ibibazo byanjye cyangwa uje kureba umugabo wanjye? Franco ni umuvandimwe wanjye. Icyo ndabyumva. Rero mfitanye ikibazo. Ntabwo wakirirana wambwira nkamwicaza kumuganiriza. Ariko hari ibibazo ubona utagakwiye kubwira abandi bantu nk'ubwanyu mu byikemurire. Nakubwiye ngo Frank ni umuvandimwe wanjye. Nyine ibyo ndabyumva ko ari umuvandimwe wawe. Ariko mba numva nyine ntakwiye kuzana ibibazo byanjye nk'abandi bantu. Ese si byo ko nta n'ikibazo gihari? Ntabwo ubeshye? Ntabwo ubeshye. Ese wigeze ubona waba hari ikibazo gihari? Ngendo mu mukuru. Aha ha. Cha, umva. Giza amahirwe ndakubonye ahagarara aho urazunyonga ubuno hano. Washano. Ntabwo rero watumye bantuka. Indugu tukase ngiye panga iki nawe ngenzi nawe tuziranye he. Ariko ntiwasaze. Umva rero shankubwire. Uri muzima. Kwasi. Ariko ubundi ko ntawe njya menyana n'imbobo nkawunzi. Ubu ngubu rero ni wowe nshinzi, incege, inshoreke icika amatwi. Ishaka gusenya urugo rwa Murokore. Wowe ushinzwe kubarura ingo zasenyutse n'izubakitse ku buryo umpagarika mu nzira umbwira amateshwa yawe. Umva rero shankubwire, sibyo? Utanunga intoki. Umva nkubwire. Ndakaze muri uyu muhanda uratuma nkubwiye nabi wa mbobo. Kujya ukomeza ugenda ukaraga ubwo bubuni imbere ya Murokore. Ni ubwanjye si ubwawe. Umva se, umva nkubwire. Njye n'ikindi ntituzongere guhura ntangira umbwira amateshwa. Ngo karashaka rero gutesha. Mundi se waba utashobora no kwigura umwenda cyangwa urukweto. Banza urebe uriya mugore wa Murokore. Uri kumva? Kandi ndamureba hiki. Kokas. Wowe manzu rina karoze. Ariko wasaze none usigutse. Nge nawe mundi tuzurenga. Nese undi reka nkubaze. Nge nanu ko nanu nyana nawe. Nta mugore wa Murokore bona yamumari. Turi mugore icyambere cyo ni ngumbu. Ura no kuza toilette iwe gusa. Kagumba hari. Hari kindi bona yamumari. Kagumba hari. Icyo yabuzi we rero rakaza kumushaka. Abura iki se wowe cyuki. Rebo ura mugore na akagore keza kakamari. Akeneye kumva uburyohe bw'umugabo. None mugira inama. Nese undi wa mugabo we ngiye najya mushira bitizikunda mukuru. Umva rero shankubwire. Niba yaraje kureba iki iwanje iki atabonye iwe. Nese ubwo wundi niki ufite wamuha wa muhura mugore adafite. None urabona yaragiye kuza kundeba ariko. Icyambere ura mugore ni mwiza. Uri kumva? Nta n'ububuno nk'ubu ngubu afite. Uri kumva? Naho. Umeze nk'imitambiko. Eka. Wajyango ni kinonko. Wajyango ni kinonko kaba kateretse. Nukura nese wumva ko Murokore akeneye umugore kuza kuza toilette iwe mu rugo. Abyari gikeri sha. Tige nuzongera kunangira umbwira ubusaba mugabo. Gasa no bubono wajya. Umva nkubwire sha wagashishwa. Genda na gushishura. No twero be kose. Ora da izukara kugo bubono hano. Nonja kubona kwa Murokore. Wibeshya nkubona gakeye. Kokas. Umva nkubwire sha. Genda na gushwanyu. Mundira ida che. Ushatse wareka kumbisha kuko Frank ni umuvandimwe wanjye ngiye namwicaza tukanamuganiriza. Frank none ntabwo yahinduka. Kuko n'ubungubu yagiye mu nda. Yagiye gushaka umuntu uzamubyarira umwana.
Frank. Nawe koko. Frank, ariko niwe narinje kureba. Niwe uza ukaza gutereta umugore wanjye koko. Frank, niwe narinje kureba ntabwo narinje gutereta umugore wawe. Ucunga nahari ukaza ukinjira umugore wawe. Oya, ngo ibifate uko bitari Frank. Nukuza ubaza amakuru y'ahantu nagiye. Musoma namuteruranye uko niko kubaza amakuru. Frank, niwe narinje kureba nukuje mu masaha mabi. Eh, none wagiraga ngo ngende ndareyo. Ninde yo nk'amasaha nk'atanu wenda nsange ibyo mwashaka gukora byose mwabisoje mwishimishije ushaka no gutera indasi. Ubifata uko bitari Frank. Narinje kukureba ngo dupange business Frank. Phone zibereyo iki? Frank nabwo amagenda kubura. Phone yagere. Phone yagere iki? Phone ari kwikorera iki? Message zo kutazikoresheje. Wowe ukaza mu rugo nguje kuze none arangiza nkagusanga urimo mu muranyinira ibinde mu nzu yanjye. Frank ntabwo turi kuza kundeba birangira murimo musoma nawe ni mutemura mukino bihinde ahubwo mbare gatanu ntacyo babona muri nozo yanjye. Frank komeza mwizere ndo muvandimwe. Ntabwo uri umwizerwa nimba icyo utari nyagazi w'iki gihe arukoze imeze nzivuyeho pe nzivuyeho nzivuyeho. Frank nyamara uwo ni umujinya w'ubusa. Ahubwo mbare gatanu ntacyo babona muri nozo yanjye usohoka rifafu. Okay. Usohoka. Ntabwo mbashaka muri ino. Frank ntabwo wasohora nk'imbwa ariko. Barerimwe, sinzongera no kukubona muri uru rugo rwanjye. Usigaye umara iki muri uru rugo? Kutamukurikira ngo musohokane. Njye nakubwiye ko ntazongera kuva hano. Eh, usigaye ubona ngenda ukinjiza abagabo rero mu rugo rwanjye. Asuka ari we yaraje kureba n'igihe yaraje kureba. Cyaka kiranyishe. Murokore yabaye nuri nashaka kunkopa. Na muri iyi nzu nta kintu gisigaye musenzakura urugi. Ikintu gisigayemo hano ni inshorekani yonyine. Kandi nayo ntabwo yavamo icupa rimwe. Bigenza gute kukomoka byawe? Ngiye kwicara ntuze njye ndya ukagitera ari buhaha nabo yumve imvune nahuraga nazo njye ndya nicaye umugore utanga umumanadesa ngo ngure icupa rimwe kwa Murokore bura kamwe konyine ko ntabwo nemerewe kuva mu rugo ubundi amaze kanzirika ntakagwa ntabiki ngo sinzavaho no muri runo rugora ubwo nawe azajya ngaburira nyine ntakazi sinzajya kugashaka ndabikorera azabyihorera igihe wahereye witotomba ngo icyaka ngo iki cyakaze hano hari ikintu ubonamo nyine ubundi se usanzwe umpahira ubwo rero waribonye ngo icyaka kirakwisha reka nkuzanire amazi akiragwa atomera amazi icyaka gishira cyaka mfite se n'icy'amazi none ni iki ubundi bagore baba bafite ubwenge Murokore uri kumbeshya ngo tugiye gukora ubukwe atari yatandukana n'umugore we ubundi ibintu byo ni iki n'undi uriya mugore yagiye ahera mbeshya ko yagiye ntabwo ngira kumva ngo yaragarutse byo ni iki ibintu ntabwo ndi kubisobanukirwa ariko byanga byakunda ngomba gushaka icyo nkora hakiri kare kuko nangira mitungo Murokore yasigiye n'uwawe ngomba kuyiryaho ubicyo nkwiye ni ugushaka icyo nkora vuba uriya mugore akava muri uru rugo.